Mubyeyi mutagatifu wa Yezu n'uwacu, mawe dusabire abana bawe, dusabire abana bawe. Mariya nyina Jambo, umutoni w'Imana, ni wowe wabyaye Ijambo, umukiza wacu. Mariya mubyeyi mutagatifu wa Yezu n'uwacu, mawe dusabire abana bawe, dusabire. None se Alex, ngaho rero wowe nta kintu ugeze ubwira abantu, babwira abakunzi bawe, abantu bagukunze, ubasezeraho, dore umaze no kubaririmbira. Babwira ikintu wifuza, wigira ubwoba, nta kibazo, sibyo? Babwire, babwire kandi uririmbe tenor. Comment ne pas saluer? Comment ne pas saluer? Comment ne pas saluer? Seigneur Jésus, comment ne pas saluer? Comment ne pas saluer? Comment ne pas saluer? Seigneur Jésus, comment, kajoro kadatudonga, je vois ta Seigneur Jésus, je te bénis, comment ne pas te louer? Seigneur Jésus, comment. Nshuti bakunzi ba Magic, rero reka nanjye ndifuza kugira ibintu byiza ndabasuhuzanya ishyaka. Uyu munsi ngiye kwakira Alex, ni umwana wamenyekanye cyane ku miririmbire idasanzwe, ni umwe mu bakozi b'Imana bakiri batoya wagaragaye aririmba muri korali. Uyu munsi rero naganye mu mashuri yigaho aherereye hano mu karere ka Burera, mu murenge wa Gitobe. Reka ngire gutya tuganire, ndi kumwe na mwarimu we, agire gutya agenda atuganiriza, atubwira byinshi ku mpano idasanzwe y'Imana. Alex, bite? Iby'ikaramu. Amakuru yawe? Meza. Nyuma yo kukubona ejo bundi uri kuririmba muri korali, byatunguye Abanyarwanda benshi. Wowe mu buzima busanzwe umaze igihe kingana gute uririmba muri korali, Alex? Meza. Hmm? Umaze igihe kingana gute uririmba muri korali? Amaze imyaka 2. Ah, imyaka 2 niyo amaze kuririmba muri korali. Aririmba muri Pueri Cantores Mutungu. Yatangiye rero 2022, mu kwezi kwa 10 nibwo batangiye umurimo wo gukorera Imana muri korali. Alex, bite? Ni byiza. Mbese ufite ubwoba? Birekure, nta kibazo, sibyo? Mm. Hari abantu benshi bagukunda, hari abantu baba i Burayi, hari abantu baba muri Amerika, waramamaye, isi yose irakumenye, ntabwo wari ubizi? Niko? Mbwira, nta kibazo, mbwira, sibyo? Niko? Mm. Mbwira, nta kibazo, waramamaye, isi yose irakumenye, warabimenye ko abantu benshi bakumenye cyane? Mm. Abibwiwe n'iki? Mwarimu yarakubwiye? None se niba uri gutoza kuririmba, Alexis? Hmm? Alexis? I. Ufite ubwoba? Niba uri gutoza kuririmba, nta kibazo, abakunzi ba Magic rero bazakwakira neza. Ngaho mbwira, ni ibi. Nuyu. None se Alex, ngaho mbwira rero, nyuma y'uko bigaragaye ko uririmba kuriya, uri kuririmbira muri korali, ririya jwi uririmba ni irihe? Tenor. Tenor? Niwe ushinzwe kuririmba tenor muri korali? Hmm? None se urusengero ruri hano hafi, hano hafi y'ishuri ryawe? Ngaho rero turirimbire tenor twumve, nyuzaho rwose nka kwa kundi ariko waririmbaga muri korali n'umurava mwinshi, kandi uririmbe tenor. Comment ne pas saluer? Comment ne pas saluer? Comment ne pas saluer? Seigneur Jésus, comment ne pas saluer? Comment ne pas saluer? Comment ne pas saluer? Sengesha sinkoma koma kajoro kadatudonga shebotako sengesha si shoto beni komane paterue sengesha si koma koma. None se Alexis, urakoze cyane, urakoze cyane kuba uri rwose uturirimbiye gutyo. Ngaho rero banza umbwire, hari abantu benshi bakwiyitiriye, waramenye ko bakwiyitiriye? Ntabwo amenye ko abantu bakwiyitiriye bagakora ibiganiro bivuga yuko ari wowe, then ubundi abantu bakaba aribyo bakurikira, bazi yuko ari wowe. Niko? Vuga, nta kibazo. Mwana umuhungu wawe katavuga cyane, byagenze gute? Yagize ubwoba, ni ubwa mbere abonye kamera ari bireba. Jya usubiza yego cyangwa oya, unasobanure. Tubwire, umwana mujya kumenya ko afite impano itangaje gutya. Numva waririmba ijwi rya tenor gusa? Yego. Kandi andi majwi azi kuyaririmba, Alex? Hose aragerageza, atanga umusada aho bikenewe. Alex, mu bijyanye n'imyigire, dore turi kumwe na mwarimu wawe, mu bijyanye n'imyigire nabwo aratsinda cyane? Aragerageza, aragerageza rwose, nta kibazo mu myigire. Alex, mu bijyanye n'imyigire wowe ubona bimeze gute? Ku ishuri uratsinda, ubona ubyumva, amasomo urayumva? Babwire. Nta kibazo, ibintu byose bimeze neza? Ntabwo uba ubona hari ibitagenda, yenda byagenda neza, ishuri rikagenda neza kurushaho ku bifatanye n'umuziki? Urumva ikibazo kiba kirimo, bo amashuri nyine tuba twigamo akenshi nk'uku nguku, ni byiza, duha ubumenyi, ariko Alex dukurikije ubumenyi afite, abonye nk'ishuri ryiza kurushaho bishobotse. Burya tutsinda ku kigero nyine ku kigero twigaho. Ubonye ubumenyi burenzeho, ishuri ryigisha birenze aho wiga, n'ubumenyi burazamuka, akaba yatsinda birushijeho. Gusa kugeza ubu ngubu uko atsinda nyine biragereranije, bihwanye n'ikigero cya bagenzi be, cyane ko n'imyaka ye itaraba myinshi. Afite imyaka 8, yiga mu wa gatatu. Akaba ari muri korali yitwa? Aririmba muri Pueri Cantores ya Mutungu. Iyo korali se, njyewe ko ngira amatsiko, nabonye irimo abana batoya benshi. Ubundi Abenshi si ni korali, nubwo tugeraho tukabyemera tukakuvuga korali nka korali, ariko ubundi ni umuryango w'abana b'abaririmbyi. Umuryango w'abana b'abaririmbyi ni Pueri Cantores. Ni umuryango rero mpuzamahanga uri mu bihugu byinshi byinshi ku isi, no mu Rwanda buri mu maparuwasi menshi. Noneho rero kuri santarari yacu ya Mutungu, urumva twatangiye 2022, umwaka ushize 2024 mu kwezi kwa munani nibwo babonye amasezerano ya mbere, bemererwa kuririmba mu kiliziya. Ari ba bana benshi ba Regisibo ni benshi, impano ni nyinshi, ahubwo muzaza mu ruhe akaba agahebuzo. Alex ariko ndakeka ari we ubahiga mu bandi bose. Cyane rwose, n'ibihembo byinshi najyaga muhemba nk'uko nguko, mushimira utuntu tworoheje: "Félicitations, wabikoze neza, nabuze akaji, ngwino dusangire", kubera ko n'ubundi na misa zindi n'ikindi gihe cyose aririmba bitangaje, bigaragara ko aba yumva icyo aririmba kandi aratwarwa. Mwari, nubwo ariko bimeze uko, arimo aratubwira mu kanya ngo ku bijyanye n'ubushobozi mu buzima busanzwe, Alex mu myigire ye, urumva mpita mbihuza n'ubushobozi nk'umwana uba hano mu cyaro, kandi numva afite impano y'umuziki. Alex abonye ubwo ubundi bushobozi, ntabwo byatuma yagura impano y'umuziki kurushaho? Icyo ngicyo rwose ntabwo nagishidikanyaho. Dukurikije ibyo tubona, abonye ibirenzeho rwose, ubushobozi nibwo bubura, haba mu masomo, haba mu muziki. Ibyo urumva ni inshingano zanjye, nzagenda ntoza n'abandi dufatanya, ariko cyane cyane urumva abonye ikirenzeho byaba byiza. Akabona ubufasha. Abonye ubufasha byaba byiza kurushaho, ni nacyo umuntu yakwifuza, kuko afite impano pe, afite impano kandi nziza ku myaka ye mitoya. Alex, rero hari abantu benshi bagukunze, bahereza nimero yawe cyangwa se y'ababyeyi bawe ukoresha, ku buryo iyo nimero niba ari umuntu wakwikundiye, niba ari nari ndi kukwereka abantu baba hanze bari kukumbaza, banyoherejeho amafoto yawe, bagerageje gushaka kugufasha ubufasha, kubera abandi bantu bakwitiriye baba aribo bagutwara. Mbakwereke, ariko hari n'abo nigeze kukwereka, ndakeka ndaza kubakwerekana n'abavuzi. Noneho hari n'abandi bantu benshi bari barakwikundiye barakubura, warabimenye? Ni nabo batumye nzanga, ndavuga nti ndemera nze muri ino misozi y'Iburera nze kukureba, sibyo? Yego. Ngaho rero baha iyo nimero, ubahe nimero wizeye. Noneho tuza no kuba mu rugo bakoresha WhatsApp, bakoresha WhatsApp. Urugo bakoresha WhatsApp. Ntacyo, turaza kubaha nimero ya WhatsApp ya mwarimu, ku buryo nihaboneka nk'umuntu utari hano, utabasha kubona uko aguhamagara ari hano mu gihugu, azahamagara nimero ya mwarimu. Ariko noneho uze no kuza kubaha nimero yawe mu rugo bakoresha, ku buryo bayikubonaho cyangwa se n'uwabona ubufasha yabukohererezaho, sibyo? Iyi. Nubwo ngiye nje kukureba, hari abandi bantu benshi bazahita bamenya amakuru yawe batari bazi amakuru yawe. Urabona ko nanjye byangoye, urabona bitangoye, ku buryo bazajya baza kugusura, ukabaririmbira, ukabereka impano ufite idasanzwe yo gukorera Imana, sibyo? Iyi. Urabona ukorera Imana uri umujene muto ufite imyaka 8. Uzakomeze ukorere Imana. Ngaho rero tubwire iyo nimero, ubundi ibindi tuze kubiganira ku ruhande, duseke, ubundi tubone kwerekeza natwe i Kigali, sibyo? Ngaho iyo nimero ni 078 14 77 367. Iyo ni nimero rero, nshuti bakunzi ba Magic Level, ni nimero y'ababyeyi be, ni nimero ushobora kuba wabonaho uyu mwana Alex ufite impano idasanzwe. Reka twegere na mwarimu adufasha duhe nimero yiwe ya WhatsApp, ku buryo niba ari umuntu uri hanze y'igihugu yifuza kuzaganira na Alex, yagira gutya akaba yahamagara mwarimu we. Ni mwarimu umwigisha, ubundi akamuha bakaganira. Mwarimu, duhe nimero rero yawe ya WhatsApp, twaza bazamwandikira abakunzi bawe. Murakoze. Nimero ya WhatsApp nkoresha Airtel, 0727775631, 0727335631. Iyo niyo nimero ya WhatsApp nkoresha. Uwayishakaho yayibona, kandi namufasha no kugera ku babyeyi b'uyu mwana. Wenda icyo atavuze, iriya nimero yababwiye ibaruye ku witwa Nzariturande Genesta, niwe mama we. Yego, nibyo, Nzariturande Genesta, Genesita, uko nguko. Ndetse n'abandi bantu bose bazifuza kuba mwagera kuri Alex cyangwa se kuba mwaganira na Alex, muzakoresha ubwo buryo. Wakifuza kumuha ubufasha, dore afite impano idasanzwe, ni umwana muto ukorera Imana ku rwego rwo hejuru. Uyu mwana kuba wamufasha, ndakeka n'Imana izabiguhera umugisha, kuko ni umukozi w'Imana ukiri muto ufite impano ikomeye cyane. Alex rero dusezeho, ntabwo turi butinde, dore amasaha yadufashe, ahubwo tuzafata kandi tuze kugusura. Iyi. Ngo rero dusezeho rero, turinda akarembo k'Imana kagize Imana, ariko ushyiremo akarembo ka tenoro, ku buryo ukoresha imbaraga wakoresha, sibyo? Mariya mubyeyi mutagatifu wa Yesu n'uwacu, mawe dusabire abana bawe, dusabire abana bawe. Mariya nyina Jambo, umutoni w'Imana, ni wowe wabyaye Ijambo, umukiza wacu. Mariya mubyeyi mutagatifu wa Yesu n'uwacu, mawe dusabire abana bawe, dusabire. None se Alex, ngaho rero wowe nta kintu ugeze ubwira abantu, babwira abakunzi bawe, abantu bagukunze, ubasezeraho, dore umaze no kubaririmbira. Babwira ikintu wifuza, wigira ubwoba, nta kibazo, sibyo? Babwire. Uretse ko isi urakara cyane, babwire, nta kintu wumva wifuza wababwira. Babwire niba wumva wifuza yuko bazaza kugusura, bazakwandikira, bazagufasha. Nta kintu ubona bagufasha, abantu bagukunda. Ubu nawe ufite abafana benshi, hari ibihumbi byinshi by'abantu bigukunda. Barakimfasha. Bagufasha iki rero? Babwire. Ariko ubundi reka tugaruke ku gatoya, sibyo? Ubundi ujya kuririmba, ririya jwi ni inshingano mwamuhaye, cyangwa n'ibyo yakoraga nko kuderanja mwaje? Oya, ni inshingano. Yego. Uyu ni umuririmbyi wa tenoro, ni umuririmbyi wa tenoro kandi ukomeye. Ijwi rero ni inshingano. Urumva baritangiye bakiri batoya, ijwi hari riba ritarakura, ariko abyitwaramo neza pe, byitwaramo neza kandi riri kugenda rikura, rizamuka. Urabona ni umuririmbyi mwiza w'ahazaza. Ikintu afite kuruta ibindi ni ubushake. Burya iyo ufite ubushake, ibindi biraza. Alex, gerageza uvuge, umbwire, bwira aba bantu bazatureba bariho hano, reba mu hano babwire, sibyo? Ntabwo n'ukuntu mwarimu aba ameze se, ukuntu mwarimu avuga nawe igana. Asubiza, mwarimu. ubwira abantu Asubize rwose. bakurikiye, Sibyo? ugire icyo ubabwira. Byagenze gute kugira ngo wisange uririmba kuriya? Ni ubushake gusa cyangwa ni uko wari uri kuderanje? Mbwiza ukuri. N'ubundi na hano nabibonye ni kuririmba, ariko we mbwira noneho abantu basi, wibwira, bwira abantu bazakureba, abafana bawe. Ubu nawe ufite abafana benshi cyane. Egera gutya bikomeze, ndabafite. Ndabafite. Ngaho rero tubwire, kugira ngo uririmbe kuriya, ziriya mbaraga uri gukoresha rwose, Babwire, iyo uri gukora tenor se, iyo uri gukora tenor ni kuriya bigomba bigenda, iyo uri gukora iryo jwi rya tenor? Yego, ngaho igana uriya munsi ukuntu byari bimeze, gerageza kubyigana rwose. Ntabwo byakunda? Ngaho bikore rero, ririmbira Abanyarwanda bagere bikore, babone ko ari we rwose, bavuga ati: "Uyu ni Alex twihereye," sibyo? Ngaho bikore rero. Biranze. Reka tugire gutya rero dusoze, tuzagaruka, sibyo? Tuzaza kugusura twabiteguye. Dore navuye i Kigali ntigeze mbitegura, ariko abantu barambwira bati: "Uko byagenda kose jya guhiga umwana witwa Alex kugira ngo tumubone," sibyo? Yego, rero iyo nimero utanze uzabona abantu benshi bakwandikira, baguhamagara, sibyo? Uzagenda uvugana n'abantu benshi. Rero twabanye neza. Rero nshuti bakunzi ba Magic Level, reka tugire gutya dusezere kuri Alexis, ariko nyuma y'igihe gito tugomba kugaruka ndetse na mwarimu we tumushimira. Aba rero mwese mudukunda, mugere gutya mujye hasi mukore subscribe kugira ngo dukomeze kuzamuka. Ndabakunda kandi mbahoza ku mutima. Magic Level ni yanyu, ngenda ishyaka, ibihe byiza. Alexis, bye.